Yes, kano jine mfata kakanya ba shimile chane kani mba ikazi nshuti za chuneza ili komelewe neza chane mjo mjirajeza ukura vijose ahu muherere hirijano ino kisi ni breaking news na makuru awa ulikuvugwa hirijano ino kisi ya makuru awa jezgeho awa avugwa mwibiwa bjaba mbandika mbunya makuru kumbaga hona ya baga kumaradiona na televizio tuwa tukwa wakusa njirije itko tisakedi chilombo flexini freza republika ya demokrasia Kongo ama zimisa tagaragara mruhame benshi wanatekereza kashuwa kuba RMJ cyane bikomeye hayona barenze bakavuga ati yapfuye banga kuyitangaza bimeze bite kuzima bwa tisakedi chilombo naje nkubwire byinshi bivuga kuri we waruziko sisira amafosa nyuma gusura igihugu cy'u Rwanda ategejwe muri Uganda kubera icyo ategejwe muri Uganda ni hema bimujyanye muri Uganda turabimenya mugiye kandi turaza kumenya yuko i Burundi ibintu byatangiye guhinduka ya myuzure yabaye tumye abaturage benshi bakorwaho nyine bari mu rwamice bari batuyemo ngo ayikaze ngubwire byose nubwo mbigeze kuno murongo tujye tubana naye mu buryo bworoshye cyane kandi kuje mu gitwa sabone cyangwa subscribe mwari tukure mu sa video yawe tujye tubana nawe utavunitse benshi barabikoze benshi tujya tubana bamenya ibisoza kukanya rero bana natwe ntiwirengeze kuri aro like kugira tubone ko turi kumwe kwihusira na makuru yacu ku buryo burambuye tutagutindiye reka duhere kuri inkuru ivugwa kuri president wa Republika ya Demokrasia ya Kongo Félix Antoine Tshisekedi Chilombo umaze iminsi atagaragara mu ruhame hashize iminsi hari urujijo ku irengero rya president Félix Tshisekedi Chilombo yabaherereye ndetse byaje guhomira ku mirari ubwo televiziyo mu Bubiligi RTBF yatangazaga ko uyu mugabo ari mu Rwanda mu muhango wo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe abatutsi mu gihe atari ko byari biri na makuru yaje no kubeshyuzwa n'ibiro ntaramakuru n'ibiro by'umukuru w'igihugu muri Congo biza no gutuma RTBF na yubwayo isaba imbabazi nkoranyambaga by'umwihariko kuri Tina Salama umvugizi wa Tshisekedi yavuze ko umukuru w'igihugu yagiye mu ruzinduko hanze ku mpamvu zihutirwa zireba igihugu gusa ntiyigeze avuga aho ariho bamwe mu batangiye kwirakwiza ibihuha bavuga ko Tshisekedi ari Paris aho n'ubundi byari biteganjwe ko agira uruzinduko mu mpera za Mata abandi bavuze ko uyu muyobozi yaba afite uburwayi bwamwe basiye mu rutirigongo abavuga ibyo babiherekesha ifoto ye yafashwe muri 2022 ubwo yari yagiye kwivuza mu bitaro bya Saint-Luc de Bruxelles mu Bubiligi ibi byose kandi presidansi ya Congo yabihakanye ariko ntiyatanga amakuru ya nyayo asobanura umukuru w'igihugu aherereye kuva ku wa gatandatu Mata amakuru avuga ko indege ya president mu bwoko bwa Boeing 737-900 ifite ikirango cya DRC001 yaguye i Bruxelles ku itariki 7 Mata saa 8:56 n'uyuvuga ko ariho ikiri niki cyaba cyaramujyanye mu Bubiligi rikwazwa niba Tshisekedi yaba yaragiye uruzinduko mu Bubiligi ku mpamvu z'ubuzima nkuko bikomeje kuvugwa n'abantu benshi abandi bavuga ko ashobora kuba yarahageze agafata indi ndege ikamujyana muri Vietnam inyuze muri Guinea-Bissau na Bahamas iyo ndege ngo birashoboka ko ariyo yamusubije Bruxelles ku itariki 9 mbere gasubira muri Republika ya Masakongo ku wa 12 cyangwa se itariki 13 Mata nkuko bivugwa ko ariyo gahunda Tshisekedi afite icyakora mwe hari abahera ku buzima bwe n'ubundi bwari busanzwe butameze neza bakavuga ko Tshisekedi yabarembeye cyane mu bihugu byo hanze nk'Ubiligi cyangwa se Ufaransa ari gukurikiranwa n'abaganga ndetse ashobora kuba yarakorewe na operation baramubaze kuba Tshisekedi yarwara indwara nk'ingi ntabwo byabitunguranye cyane bitewe nuko n'ubundi abantu bazwi kugira umubyibuho ukabije nk'uri wa Tshisekedi ngo akenshi bafite ibirwara byinshi ndetse ngo ikindi nuko abanyacyubahiro benshi ku isi bafite indwara nyinshi bagendana kandi ngo burya ne president bajya barwara ndetse bakanaremba icyakora abo bayobora ntibabimenye bakazabimenya barakize umuperezida akagenda akamara hafi ukwezi atagaragara muri rubanda ariko bigakomeza kuvuga ko ari mu nshingano ze nyamara ari kwa muganga yitabwaho ndetse ubuzima bwe buri mu kaga ngo Tshisekedi nawe yaba ari umwe muri abo ngabo ubuzima bwa umeze nabi cyane ari mu bitaro arembye cyane ku buryo bamwe banatekereza bati Tshisekedi yaba yarapfuye leta ntibitangaze ku mpamvu z'umutekano muri Republika ya Demokarasi ya Congo dore ko ngo ariho aba barekereje bashaka guhita bakora kudeta cyangwa se guhita bafata ubutegetsi nka FC ku bw'ibyo ngo bakaba bamanza bajijisha bagategura gahunda neza kumusimbura ku butegetsi byamara guterera bakabona gutangaza ko Tshisekedi atakiriho yapfuye Tshisekedi Chilombo ariko ntabwo ibyo by'urupfu rwe byigeze bivugwaho n'umwe nubwo benshi bavuga ko ashobora kuba arembeye mu bihugu bitandukanye cyangwa se mu gihugu kimwe muri bihugu akunze gukoreramo ingendo by'Ubiligi cyangwa se Ufaransa
Gisagara Chilombo ariko narone ngo ntawakirengagize ko akunze gukora ingendo hanze kandi akagenda mu buryo bw'ibanga nyuma y'uko mu mwaka washize yigeze kuri ruzinduko narone hanze y'igihugu maze igihe yarariyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo hategurwa igise na kudeta yaje by'igitaraganya agaruka muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo ngo kuva ubwo Tshisekedi ntabwo ingendo zose akorera hanze y'igihugu hamenyekana igihe ahagurukiye ndetse n'igihe agarukiye bajya kumva Tshisekedi ngari muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika wategeze akazaza nk'ejo bundi ukarara wumvise ngo yageze mu gihugu kare Tshisekedi ngo yiteze ko n'ubundi arebye ntabi kudeta yamukorerwa niyo mpamvu akora mu buryo bwa bucece ibyo byose nibijye ku karubanda ahubwo hakagaragara ibikorwa gusa ariko mutazi ngo byatangiye bite Perezida w'Afurika y'Epfo yitwa Cyril Ramaphosa Perezida w'iki gihugu rero ateganya kugira uruzinduko rw'iminsi ibiri muri Uganda guhera tariki 15 Mata 2024 Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Uganda kuwa 12 Mata yasobanuye ko uruzinduko ruzaba rugamije kongerera imbaraga umubano usanzwe hagati y'ibihugu byombi Yagize iti onyakubahwa Cyril Ramaphosa Perezida wa Repubulika yasaba Afurika y'Epfo azagira uruzinduko rw'akazi rw'iminsi ibiri muri Uganda kugera tariki 15 kugeza tariki 16 Mata 2024 ruzaba rugamije kongera imbaraga mu bano mwiza uri hagati ya Uganda na Afurika y'Epfo Ramaphosa aheruka mu karere ka Afurika y'Iburasirazuba tariki 7 Mata 2024 wifatanyaga n'u Rwanda kwibuka ku nshuro ya 33 Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda muri uru ruzinduko Ramaphosa yaganiriye na Perezida Paul Kagame ku buryo umubano wa Afurika y'Epfo wazahurwa ndetse no kunambara ibira muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo birashoboka ko Perezida Yoweri Museveni wa Uganda Ramaphosa nabo bazaganira kuri iki kibazo cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo abakuru b'ibihugu biyemeje gutanga umusanzu wabo mu kubikemura nyamara Cyril Ramaphosa azaba ari muri Uganda iminsi ibiri mu gihe mu Rwanda aho atanaharaye ahubwo yaje mu gitondo bukira yagiye Cyril Ramaphosa yavuze ko bazafatanya mu kurangiza ikibazo cyo muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo binyuze mu nzira y'umutekano cyangwa se mu buryo bwa diplomasi bitanyuze mu ntambara nyamara igisirikare cye kiri ku butaka bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo muri Samaradec gahunda bafite no kurasa kuri 2023 no kwirangiza burundu no gusa naho 2023 yabaruhije imbaraga Ubuyobozi bw'intara ya Bujumbura bwasabye abaturage mu bice biri kwibasirwa n'imyuzure kwimuka mu gihe kitarenze ibyumweru bibiri mu rwego rwo kwirinda izindi mfu Iki cyemezo cyafashwe n'ubuyobozi n'umuyobozi w'intara Desire Nsengiyumva nyuma yaho imyuzure yisha abantu batatu batanu bakaborerwa irengero inzu zasenyutse zo zibarirwa muri 300 Nsengiyumva yasezeranyije abatuye muri Gatumba ko leta izabubakira izindi nzu mu gihe bazaba baramaze kwimuka ibice byibasiwe cyane n'iyi myuzure nk'uko VOA yabitangaje ni zone Gatumba yegereye Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kugeza ubu imaze gusenyerwamo amazu agera kuri 200 Iyi radio yasobanuye ko uyu mwuzure uri guturuka ku mazi menshi ava mu ruzi rwa Rusizi rwuzuye biterwe n'imvura nyinshi yaguye mu karere k'ibiyaga bigari ndetse n'indi migezi nka Muha ndetse na Ntahangwa zinyura mu buju muri Bujumbura nazo zazuzuye bitewe n'imvura nyinshi imaze iminsi ngwa igwa rero imvura yaraguye ibice byinshi by'iki gihugu bibasirwa n'imyuzure ni mu gihe muri Tanzania naho bimeze gutyo n'imvura riri kugwa ku muvuduko ukomeye cyane Abanyarwanda namwe mwategujwe yuko mu minsi iri imbere imvura ishobora kuzaba nyinshi muziki bisengiye muca imiferege muce amiringoti ku buryo nyine imvura itazagira ikibatwara mu kubwe neza